Ni ukubera Imana. Ubuzima mfite ni ukubera Imana. Ni ukubera Imana. Kubera Imana. Ni ukubera Imana. Kubera Imana. Ni ukubera Imana. Kubera Imana. Ni ukubera Imana. Ni ukubera Imana. Nongeye kuza kuri channel yanjye Mukandengo Anizia TV. Ndabanezerewe cyane, inshuti zanjye mwese mujya mukurikirana ibiganiro byanjye kuri iyi channel yanjye nyine. Kandi ndabakunda mu inshuti nziza, ndabakurikirana nkasanga mwakoze s'abonner, like na share. Imana y'amahoro nibaha umugisha cyane mwebwe abatuye impande enye z'isi. Basabiye umugisha mvuga ngo Imana y'amahoro ibahe umugisha, kandi Imana ibahe icyo umutima wanyu wifuza. Mvuga ngo abarwayi Imana ifite ubundi buryo igiye kubageraho ibakiza. Imana ibahe umugisha rero. Reka dusenge mbere y'uko tugiye kubaririmbira indirimbo, ko twazanye abatumirwa kugira ngo babaririmbire, bavuge ineza y'Imana mu ndirimbo. Reka rero nsabe umukozi w'Imana dusengere. Mana yacu, Mana nziza, Mana nkuru, Mana yera, Nyir'ububasha, Nyir'ubushobozi, akira icyubahiro cyawe. Amen. Oh Baba, tugushimiye ko waturinze iminsi yose itambutse, imyaka yose ihise. Tugushimiye ko watugejeje muri iki gitondo cyiza cy'umugisha, igitondo wemeye ko tuza imbere y'amaso yawe. Kirisito, izina ryawe nirihimbazwe. Waraturinze Mwami, wakoze ibikomeye kugeza kuri uyu munsi. Ishimwe ryawe niritambuke, kubwo rero ineza yawe n'urukundo dukunda twongeye kugaruka imbere yawe. Mwami, turagushimye, turaguhimbaje, kuko utwemereye kongera guhumeka uno mwuka w'abazima, tuvugira ishimwe, umugisha. Rero buri wese, Mwami, waramukanye nawe muri iki gitondo, umugisha umugaragu wawe Kaniziyo, umugisha Mana Uwiteka Niziya, umugisha umukozi wawe turi kumwe, Mwami Imana Nyiringabo, kandi n'abaduteze amatwi bose ubahe umugisha. Reka iki gitondo rero tugirirwe ineza yawe. Urakoze, urakarama, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana yo mu ijuru duhana umugisha. Reka turirimbe. Murakoze. Nk'uko bisanzwe ni Evangeliste Callixte Nzaramba. Twari tubakumbuye kuri iyi channel ya Mukandengo Anizia TV. Rero twongeye kubasura uyu munsi, twishimira yuko ibiganiro by'ubushize byagenze neza, mwakoze like na share na comment. Rwose mukomeze mubikurikirane, mukanda like, mukora share, mukora commentaire. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Imana ibahe umugisha. Rero tugarutse muri kino kiganiro turi kumwe n'undi mutumirwa mushyashya w'umuhanzi, nawe watuzaniye agaseke, kandi umuntu aza kuryoherwa n'agaseke. Reka nawe akomeze yibwira abakurikiye Anizia TV. Murakoze cyane. Nitwa Bazizane Alphonsina, nkaba ndi umuhanzi. Data akaba yarangiriye neza muri iki gitondo, nkaba nanjye nezerewe no kuza gushyigikirana umurimo w'Imana na mwene data Mukandengwa Niziya. Nkaba ndi umuhanzi rero, nanjye nkaba naje kumufasha no kumushyigikira. Imana ibahe umugisha mwebwe muduteze amatwi. Murakoze cyane. Irindi jambo yavuze nda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Irindi jambo yavuze ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Oh, irindi jambo yavuze Uwiteka Imana ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Irindi jambo yavuze ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Oh, irindi jambo yavuze Uwiteka akarikurikirana, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Oh, irindi jambo yavuze ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Oh, ntabwo turi hano ku mashuri cyangwa se amafaranga, ahubwo turi hano kubera ijambo yavuze. Oh, irindi jambo yavuze ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Oh, irindi jambo yavuze Haleluya. uwo Mwami w'amahoro, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, irindi jambo yavuze. Ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risare. Kuva irindi jambo yavuze rukundo akarizirikana, akarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Ngo irindi jambo yavuze, Uwiteka akarikurikirana, karinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, ntabwo turi hano kubera ubutunzi bwinshi bwaturenze, ntabwo turi hano kubera amashuri menshi dufite. Irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, yarinda Mukandengo, irinda n'ijambo ryayo kugira ngo risohore. Uyu munsi rikore umurimo waryo. Irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Iyo yarinze amasizane yo imyaka yose ishize, iramuzirikana, iramurinda kugira ngo risohore ijambo yavuze. Irindi yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Umva, irindi jambo yavuze, Uwiteka akarikurikirana, karinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Iyo yarinze Karisiti, iramurinda, iramwimana. Yego, Imana ishimwe, yarandinze. Yavuze kugira ngo risohore. Ha, irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Irindi jambo yavuze, Uwiteka akarikurikirana, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, irindi jambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Iyo ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Yo, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Haleluya! Irindi jambo, karinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Imana ishimwe ko yaturinze. Imana yaraturinze Kugira ngo izasohoze iri jambo yatuvuze. N'aka gahenge n'aka gasura ni ukubera Mina, Imana ishimwe. Imana yarahabaye. Imana ishimwe. Imana yo mu ijuru duhana umugisha rero. Amina. Ngaho umukozi w'Imana muhanzi, shyiramo ya ndirimbo yawe, igihimbano cy'umwuka watuzaniye kugira ngo abantu baguteze amatwi bakumve. Bazi uburyo uzatabarwa, Uwiteka ntabagisha inama. Uzatabarwa baziheba nk'uko Moridekayi yatabawe. Ntukibaze uburyo uzatabarwa, Uwiteka ntawagisha inama. Uzatabarwa babireba nk'uko Moridekayi yatabawe. Inzira z'Imana, inzira z'Imana zirenze igihumbi, ariko ujanye igisubizo cyawe. Ntukarire, ntugashavure, Imana yacu iratabara. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Inzira z'Imana zirenga igihumbi, ariko ujanye igisubizo cyawe. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Amen. Ukarebe ku bantu ahubwo ugire ku Mana, kuko Imana ifite ubutabazi bwihuse. Kura amaso yawe ku bantu, kandi ukura amaso yawe ku bintu, kuko ari we uzagutabara. Kura amaso yawe ku bantu, kura amaso yawe ku bintu, maze utumire Uwiteka Imana, kuko ari we uzagutabara. Inzira z'Imana zirenga 1000, ariko izanye igisubizo cyawe. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Inzira z'Imana zirenze 1000, ariko izanye igisubizo cyawe. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Hari rero ko bizava nta biriyo. Aho umuntu atekereza ko ariho hari inzira, siho hari inzira, ahubwo Imana ifite inzira nyinshi uzajya. Nta ishimwe. Ariho bizaca, ndakurahiye, ntabwo ariho bizaca. Uwiteka afite inzira azabicisha, Uwiteka azagutabara. Hari ureba yuko ariho bizaca, ndakurahiye, ntabwo ariho bizaca. Uwiteka afite inzira azabicisha, Uwiteka azagutabara. Inzira z'Imana zirenga 1000, hari izanye igisubizo cyawe. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Inzira z'Imana zirenga 1000, hari izanye igisubizo cyawe. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Ntukarire, ntugashavure, Imana iraje kugutabara. Waririye niho ugiye guhorerwa, Imana iraje kugutabara. Humura, Imana ntiyakwibagiwe. Imana iraje kugutabara. Oh, Imana iraje kugutabara. Imana iraje kugutabara. Oh, Imana iraje. Humura, Imana ije kugutabara, nshuti yanjye. Imana iraje kugutabara. Amen. Kandi bakuvugisha cyane.